Abafaransa ishusho yabo ntabwo ari ishusho ntoya mu Bisesero, ni ishusho nini. Abafaransa baza bwa mbere ndi mu bantu cyangwa se mu bantu babonanye nabo, nubwo nari akana nari ndaho mu bihuru. Baratubwira ngo tuzamuke, Abafaransa baje turazamuka duhurira ahitwa mu Kamina. Tuhageze nari akana gatoya nkuko nabibabwiye k'imyaka 6. Batangira kubaza amakuru ndetse bababwira yuko jenoside abantu bakiri kwicwa. Hari abagabo bari bazi mu Gifaransa, barimo Eric, barabasobanura bati abantu baracyari kwicwa. Babanza no kubihakana, babazanira intumbi ishyushye. Ikimaze kwicwa uwo mwanya barabazana ati ngibi ibimenyetso, ati interahamwe ziracyahari zirimo zirica abantu. Abafaransa rero barangije bababwira ngo baragiye, ngo baragaruka mu minsi 3. Baradutererana. Niho rero iyo foto uri kuvuga niho igaragara, abantu bababwira ngo bibasiga, tubabwira mwidusiga, abantu baracyatwica, interahamwe ziracyatwica. Rero muri iyo minsi 3 badusize, batubwira ngo bazagaruka mu minsi 3, nibwo interahamwe zahise zibona n'abari bari mu bihuru bari bavuyemo. Mbese bakiva aho ngaho ahubwo baravuze ati abatutsi baracyahari, ntago barashira. Nibwo bakajije umurego. Mwumvisha abazungu, Abafaransa n'uwihisha ava aho ari, barahamagarana, turazamuka turabasanga, turababwira tuti ubwicanyi buracyahari, bari kutwica ibiki n'ibiki. Ubwo interahamwe ziri ku misozi zirimo zatureba tuvugana n'Abafaransa. Abafaransa rero bahita bakata imodoka basubirayo, baravuga ngo bazagaruka mu gihe nyuma y'iminsi 3. Ubwo kugenda se ahubwo si ukubaranga aho mwari muri no wishyura? Natwe niko twabibonye, kuko ubwo bahise babona umubare ko gihari, interahamwe nyine zahise zibona umubare ko gihari w'abatutsi, zikaza umurego. Zikaza umurego zari ziriho zica, zarawukajije. Rero no kuvuga ngo Abafaransa barahageze, uruhande rumwe bavuga yuko basa nk'abaturanze bitari bikwiye, urundi ruhande wakwibaza impamvu batahise bahaguma aho ngaho ngo bahagarike byabaga, ahubwo bagasubirayo. Wowe ku giti cyawe hari Igifaransa nta cyoruza, ariko byibura harimo abavugaga bati hari abantu wumva wibuka? Nubwo operation y'Abafaransa mu by'ukuri mu Bisesero yaje yitwa operation humanitaire, gufasha abantu bari mu kaga, ariko mu by'ukuri njye sibyo nabonye ku mpamvu zikurikira. Icyambere cyo no kuvuga ngo jenoside y'imaze amezi 3 y'Abafaransa baza kuba bafitiye impuhwe abatutsi bicirwaga mu Bisesero, ntabwo baba baraje nyuma y'amezi 3, bari kuza mbere bakagira aho barokora. Icya kabiri nuko naho bagereye bwa mbere ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 6, icyo gihe muri 1994 nyine, icyo gihe baradutereranye, kandi badutererana babona badusize mu menyo, mu biganza by'abicanyi jenoside interahamwe ziri aho ngaho, babona imirambo hirya no hino, ariko baradusiga bavuga ngo ntibiteguye, ngo baragiye bazagaruka mu minsi 3. Icyo nacyo kigaragaza ko nta mpuhwe zarimo zo kurokora abantu. Turi ku munsi wa 3 u Rwanda rwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku inshuro ya 28. Jenoside yatangiye muri 1994 mu kwezi kwa 4 ku itariki 7. Niba turi ku munsi wa 3 murumva ko uyu munsi ari ku itariki ya 9. Uyu munsi rero Jaras Official yasimbukiye mu Bisesero, ijya gushaka umwe mu baharokokeye kugira ngo aze asangize abanyarwanda n'abari hirya no hino ku isi urugendo yaciyemo kugira ngo abe yarabashije kurokoka.
Njyewe nitwa Jean Paul Nkundineza, umutumirwa w'umunsi yitwa Shema Emmanuel. Shema, umuryango mugari wa Jaras Official akwakiriye. murakoze cyane. Twari tuvuze ko ugiye gusangiza abanyarwanda kubaho kwawe uyu munsi, kuba ufite ubuzima. Reka tuguhe umwanya wimbitse mu by'ukuri ubabwire urugendo rwawe muri jenoside, uhere igihe wumva wowe mwatangiye guhigirwa bukware. Okay, murakoze cyane kumpa uno mwanya. Nk'uko mwabivuze, nitwa Shema Emmanuel. Jenoside yabaye mfite imyaka 6 y'ubukure. Mvuka mu muryango w'abana 5, nanjye ndimo. Ababyeyi banjye bose n'abavandimwe bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi. Njye wasigaye jyenyine. Nta n'umwe mu bo tuvukana wazize urw'ikirago, cyangwa se ababyeyi ngo habe hari undi wazize urw'ikirago. Bose bishwe uko n'abandi Batutsi bishwe muri jenoside bahorwa uko bavutse. Nk'uko mwabinsabye ngiye kubabwira amateka y'urugendo rwo muri jenoside yanjye. Amateka yanjye muri jenoside, ku itariki 6 indege ya Habyarimana ihanurwa, njye n'umuryango wanjye twari ahitwa Igishyita, munsi ya komine Igishyita, dore ko ari naho twari dutuye. Ariko ababyeyi bakaba bakomoka mu Bisesero n'imiryango myinshi ariho iri. Ubwo rero ku itariki 6 bahanura indege ya Habyarimana. Muri iryo joro habayeho akarindi kadasanzwe, ndetse abantu batangira gutwikirwa aho munsi ya komine. Abandi barasahurirwa ibyabo. Nkeka yuko nubwo ntawe nabonye ngo bamwishe uwo munsi, ariko birashoboka ko yaba yarishwe. Icyo nzi neza nuko hakurya mu gatoki, hakurya yo mu rugo, hari umugabo witwa Antoine, wari umukire, niho bahereye basahura. Nyuma mu ijoro baza iwacu, ariko ababyeyi bari badukuye mu mazu, twaraye hanze. Bigeze mu gicuku tuzamuka ijoro ryose tujya mu Bisesero. Ubwo twazamutse, ushatse wabyita kuri 7, kuko itariki ihera mu masaha 6 z'ijoro. Turazamuka tujya mu Bisesero, dusanga abandi bene wacu bari bahari, ndetse na ba data wacu na ba masenge, kuko nkuko nabivuze umuryango wanjye niho ukomoka, ababyeyi. Ariko twe twabaga hepfo Igishyita, ariko kuri 7 zageze turi mu Bisesero. Urugendo rwanyu rwo guhigwa bukware ruba ruratangiye. Urugendo ruba ruratangiye, tujya ahitwa Kashyamba. Kashyamba ni agasozi kari gatuyeho abahima benshi, ari naho nyogokuru avuka. Ubwo twazamutse ndi kumwe n'ababyeyi banjye n'abavandimwe na nyogokuru. Sogokuru yari yarapfuye mbere, ntago yazize jenoside, yapfuye urupfu rusanzwe. Turagenda dusanga abandi rero ku Kashyamba, turahaba. Nk'uko mubizi, mu Rwanda hose ibintu byari byahinduye isura, ariko ku matariki 7 mu Bisesero hari hataratangira kugera abicanyi bafatika. Bwari ubutero shuma buri aho ngaho, ndetse butangira kuza cyane mu matariki 9 nibwo bwatangiye kuza. Abagabo bakomeza kurwana nk'uko bahereye kera, birwanaho. Ndetse n'amateka y'abantu bakuru batubwira yuko nk'uko amateka bigaragaza ko jenoside yatangiye kera hatotezwa Abatutsi. Hari Abatutsi bagiye batwikirwa mu bice bigiye bitandukanye, ariko mu Bisesero habagaho kwirwanaho. Abaturage basanzwe b'Abahutu
ntabwo bapfaga kuhavogera. Niyo mpamvu rero na jenoside nyirizina itangiye habayeho iminsi 3 batarahaza, ubwo n'ibindi yarahanutse kuri 6, 7 batangiye gutera udutero shuma bagasubirayo, 8, 9 nibwo batangiye noneho kuzamuka baza kwica, ariko twicwa n'abaturage twari duturanye bavuye za Gishyita, bavuye za Mubuga, bavuye za Gisovu, abo nibo bavuye za Rubazo, abo nibo twari duturanye, mbese bari bakikije imisozi ya Bisesero, nibo bamanukaga bakaza kwica. Abagabo b'iwacu bakomeza birwanaho kugeza n'ubwo abaturage bananiwe, abaturage b'abahutu barananiwe. Gusa rero ko muri uko kwirwanaho abana barapfaga, ababyeyi bagapfa, ariko ntago bapfaga benshi kuko hariho kwirwanaho kw'abagabo. Ko ndabyibuka umugabo Birara umwumva bavuga w'intwari n'umuhungu we Nzigira bari ku ruhembe rwo kwirwanaho. Gusa hari n'abandi bagabo bafatanya, abana n'abagore tukabigereza amabuye bakarwana, n'abahutu bari gukora jenoside bakabasubizayo. Batsindirwa ku gasozi kamwe bakimukira ku kandi. Intwaro bakoreshaga ni intwaro gakondo, ariko interahamwe zo zakoreshaga intwaro gakondo, ariko harimo abapolisi bo ku makomine babaga bafite imbunda nazo bakazifashisha. Ubwo rero twakomeje kwirwanaho ukwezi kwa 4 hafi ya kose. Mu mpera z'ukwezi kwa 4 cyangwa mu kwezi kwa 5 mu matariki ya mbere nibwo abaturage cyangwa se interahamwe z'abaturage twari duturanye zabaye nk'izibuze ko zitsinzwe. Impamvu uvuze ngo zibuze zitsinzwe ni uko hari ibyumweru 2 byashize basa nkaho bahagaritse ubwicanyi, basa nkaho babahagaritse, abantu bongeye basubiye mu buzima bwabo, batangiye kongera guhinga, batangiye kuragira, bari basigaranyemo inka nkeya kuko izindi zo zabaga zatwaye n'abaturage b'abahutu bakoraga jenoside kuko barazitwaraga bakazisahurana n'imyaka. Ibyumweru 2 rero bishize, ndetse byagaragaye yuko ahubwo bari bagiye guhuruza, kuko ku itariki 13 na 14 ni umunsi udasanzwe mu Bisesero. Niwo munsi haje z'ukwa 5, tariki 13 na 14 z'ukwa 5. Ni iminsi 2, nubwo n'indi ari iminsi mibi twagiye tuburaho abacu, ariko iyo minsi 2 mvuze ni iminsi tutaya twibagirwa, waba uri umwana waba uri umuntu mukuru. Mbere uko urugamba rwabaga rumeze, abasaza navuga nka tekinike bakoreshaga uwo Birara na Nzigira umuhungu we n'abandi bagabo bari bakuru, bakoraga ikintu cyo kwihuza. Niba interahamwe zije, abahutu baje kwica, bakavuga ati nimwivange, ntimutege ijosi ngo babateme cyenyege. Tukivanga nabo, twamara kwivanga nabo tukirwanaho nabo, bakiruka bagasubira iyo bavuye. Rero nyuma yaho nibwo batagarutse batangaza yuko amahoro yabonetse, abantu basubira guhinga, basubira no mu mirimo yabo. Ubwo byakorwaga nko mu yahe mezi kugira ngo ibyo byari mu kwezi kwa 4, noneho mu kwa 4 guhera cyangwa mu kwa 5 mu matariki ya mbere
nibwo habayeho ako gahenge abantu bongeye basubiye mu buzima busanzwe bazi yuko jenoside yarangiye, mbese babibara nk'aho byari nk'udutero shuma ariko bakaba basubiyeyo. Ku itariki 16 rero nibwo bari bagiye muri ibyo byumweru bibiri bategura umugambi neza, kuko bararebye baravuga ati aha hantu hari abantu badasanzwe, tugomba kubigira inyigo idasanzwe. Ku itariki 16 mu gitondo kare kare nibwo twabonye abantu bambaye imyenda y'imyeru, tubona abajepe bari baturutse i Kigali, tubona abasirikari bavuye i Gisenyi, tubona interahamwe zavuye mu Bugarama kwa Yusufu, bose baza bitandukanyije natwe ku buryo tutari kwivanga nabo nk'uko twabikoraga mbere. Nk'umwana ubona ibyo bitero byose byabagose, watekereje iki umutima wawe? Urumva nta kintu ari butekereze usibye kuvuga uti uko bigenda kose nanjye ndi bupfe. Ubwo rero ibyo bitero bimaze kuza, hari abaje bambaye imyenda y'imyeru, amakanzu y'imyeru ameze nk'ayo kwa padiri, abaturutse mu Gisovu baza bambaye ibyayi nka sinyi yo kugira ngo bamenyane, abaturutse ku Mubuga baza bambaye ikahwa, amababi y'ikahwa, n'abavuye Gishyita bakaza bihambiriye amajangara kugira ngo bamenyane, kugira ngo na ya systeme abagabo bakoreshaga yo kwivanga bayitandukanye. Nubona umuntu afite ikawa umenye yuko ari umuhutu, utambaye ibyo ngibyo umenye ko ari umututsi, umwice. Umunsi rero ku itariki 16 nuko baza mu gitondo kare abantu batarava no mu matongo babaga barimo ngo bajye kwihisha. Ni umunsi wadutunguye, ni umunsi hapfuye abantu benshi, ni umunsi mu Bisesero hari amamodoka y'amabisi menshi yazanye abasirikari baje kwica mu Bisesero. Kuri iyo tariki rero ni itariki 14 niwo munsi hagati y'itariki 14 na 13 nawo munsi naburiyeho ababyeyi banjye. Umubyeyi wanjye mama, papa we yari yishwe mbere na mukuru wanjye. Kuri zingahe kugira ngo itariki 16? Papa we yari yarishwe ryari we? We ntago nzi itariki. Muheruka mwatandukanye ryari niba ubyibuka? Ntago nakwibuka ngo ni iyihe tariki, ariko ni mu kwezi kwa 4 yishwe. Ni mu kwezi kwa 4 yishwe, kuko ku itariki 16 nkuko mbikubwira nari nsigaranye mama, nsigaranye nyogokuru, nsigaranye n'abavandimwe banjye b'abakobwa batatu. Ubwo rero kuri uwo munsi rero ntabwo twari twazindutse ngo tujye kwihisha. Nababwiye yuko interahamwe zazindutse, byabaye ngombwa ko dushiragira imisozi, dukora imishwaro, jyewe, nyogokuru, mama na bashiki banjye batatu, tujya hitwa mu Kazirandimwe. Kazirandimwe urumva twirukanse imisozi igiye itandukanye. Abahakomoka barahita bahumenya, bahita bahamenyaho. Ni ku musozi wo hakurya y'urwibutso, abazi ku rwibutso rwa Bisesero. Ni mu gace gatuyemo ubwoko bw'Abasita, ubwoko bw'Abanyarwanda habamo n'Abasita, iwacu barahaba. Tugiyeyo rero twirukanka, niho baguye, niho babiciye mama n'abavandimwe banjye, bashiki banjye. Nsigarana ngiye na nyogokuru, turataha. Ubize neza ko bishe? Nari mbizi kuko mbere yuko yicwa mama, hari ukuntu muri jenoside nabo bari abantu bicaga basaga nkaho bananiwe, bakajya nk'ahantu ku gasozi bakaba baruhuka. Uko niko byagenze rero, basa nkaho hari akantu k'agahenge kajemo hagati mu munsi. Mama na nyogokuru na bashiki banjye tujya mu murima w'imyumbati, inzara urumva yari yatwishe n'inyota. Mama
anshukurira umwumbati arawuma arawutonora arawuma amaze kuwuma turatambika tugiye kuri robine kunywa amazi ni ya marobine yo mu cyaro n'ubu aracyahari n'ubu ngubu aracyahari interahamwe nibwo rero yatubonye turi kuvayo nari ni imbere ngiye na nyogokuru ko twanyuye amazi imbere mama na bashiki banjye mbasiga inyuma basize inyuma rero interahamwe yaje ari ngewe ibona na nyogokuru izi nyirukaho yari imwe imanutse ku gasozi ubwo twari tuvuye mu gikombe kuri robine kunywa amazi iraza hafi kungerayo urumva nyogokuru yaranansigaga icyo gihe yari atarasaza nawe igeze kuri ka kayira kajya mu gikombe aho robine iri nibwo yahise ibona abagore benshi harimo na mama ihita ikata ireka jyewe na nyogokuru irakata ijyayo ubwo rero urumva yuko mbizi yuko bishwe kuko uwo munsi ntibatashye kandi uwabicaga yakase ajyayo mbibona manuka rero imibande yose nk'umwana ndira nk'uwabuze umubyeyi n'abavandimwe ariko nyine ubwo urumva najyanye na nyogokuru hariya warariraga ukihanagura ugasigana agahinda mu mutima kuko ntabwo wari kwirugurira umunsi wose ntiwari kwirugurira igihe cyose kuko nawe waravuga ngo uko byagenda kose nanjye ejo ni jyewe kongeraho bakanyica ubwo rero uwo munsi ndabizi ko aribwo bishwe nari bubiyoberwe iyo iminsi iza kuba yari imeze kimwe ariko umunsi wo ku itariki 14 na 16 ni iminsi idasa n'indi nubwo yose yari mibi ariko ni iminsi idasa n'indi muri jenoside yakorewe abatutsi mu gice cya Bisesero kuko ni umunsi igihugu cyose cyari gihanze amaso mu Bisesero aho banavuga ngo hari inkotanyi kubera resistance yari ihari ariko ko hari ukubeshya kugira ngo babone ingufu zose zihari zifuzwa bakavuga ngo hari inkotanyi ngo ntabwo bari abantu uburyo borganije ibintu ari bo gusa ariko ni ubutwari bwabaranze kuva kera nta nkotanyi zari zakahageze ntazo ibihe uvuga byawe nka Emmanuel Shema ibihe by'umukara iminsi igigaruka n'ubu gashesha urumeza ni ibihe murakoze cyane kumbaza icyo kibazo ndamutse mvuze amatariki naba mbeshye ku myaka yanjye nababwiye kuko buri mwana w'imyaka 6 ashobora kuba azi ibintu amateka yazo ariko kwibuka amatariki cyangwa amezi ugasanga biragoranye ariko mu by'ukuri nk'uko nabibabwiye 13 na 14 zo ntizibagirana ibyo ni ibihe bidasanzwe kuri jyewe muri jenoside icya kabiri ni umunsi ntibuka ariwo wiciweho nyogokuru twazindutse mu gitondo twakomeje kugendana we yanapfuye nyuma kuko ngereranyije urumva mama na bashiki banjye bapfuye kuri 13 nyogokuru turatahana we yapfuye nyuma yabo urumva ni mu kwa 5 kurangira cyangwa se mo hagati tariki ntago nyizi uwo munsi twarabyutse nabwo tuva ku Kashyamba ko naho hari amatongo twabagamo ku Kashyamba ni agace nababwiye ababyeyi banjye bakomokaho tujya kwihisha ngiye na nyogokuru tugiye kwihisha duca ku mugabo witwa Hitimana ni umugabo w'umuhima yaraziranye na nyogokuru kuko nyogokuru nawe ni umuhimakazi tucayo tujya kuba hari mu gitondo kare tumaze gucayo dukomeza ko mwigarama hari umwobo wihishagamo abatutsi ari umwobo munini cyewe na nyogokuru n'umugabo wa data wacu umugabo witwa Gatsimbanye uwo mubyeyi n'umugore wa data wacu umugabo witwa Gatsimbanye ahetse n'akana turagenda tugera ku mwobo tumaze kugera ku mwobo dusanga umwobo wuzuye umwobo
abantu bamaze kuwuzura. Ariko tuva aho ngaho kwa Hitimana hakaba hari akana k'agakobwa katurebaga gatoya imyaka nk'itanu, kari nko mu myaka 5 cyangwa se 4, hagati y'ine n'itanu. warakarutaga? Nakarutaga cyangwa tukaba turi mu myaka imwe, urumva sinakabajije. Kakaba karaturebaga tuva kwa Hitimana tuza ku mwobo katureba. Nako umugabo witwa Ndengeyinka. Niko na bibwiwe nyuma nyine ko ari ko umugabo witwa Ndengeyinka kabayeho. Ntabwo kabayeho, ndaza kukageraho nako. Ubwo kaduturukije kuri uwo mugabo nababwiye witwa Hitimana, turaza tujya ku mwobo kadukurikiye. Nako urumva kashaka aho kihisha. Tugeze ku mwobo dusanga haruzuye. Ngewe na nyogokuru n'umugore we wa data wacu tujya hepfo ahantu hari robine, twihisha haruguru mu gihuru. Ariko nyogokuru njya nkunda no kubivuga, Imana ikorera mu bantu bakuru, wagira ngo yarazi ko ari bwicwe, ko yarambwiye ati wowe jya hano, hagati yanjye nawe harimo nka metero 2, ariko hagiye harimo ibihuru nka metero 2. Reba urihishe mu gihuru, undi yihishe nko muri metero 2. Arambwira ati kandi uceceke, ntuvuge, ntukorore, ntugire uti. Ndamwumvira. Umugore wa data wacu nawe ajya hepfo iruhande neza rwa robine, hari igiti bita umwufe. Umwufe ni igiti cyeraho imbuto ariko kiri mu bihuru, naho ngaho yihishe. Turihisha, bigeze nko mu masaa gereranyije hari nko mu masaa 7. Kakana baje kukavumbura. Amaze kukavumbura, uri interahamwe zari zifite systeme, iyo babonaga umwana ntabwo bahitaga bamwica, ahubwo baramubwiraga bati tubwira aho abandi bari, tubwira aho abandi bari, ntacyo turi bugutware. Numva namwe nyine umwana n'umwana, ubwo yahitaga agenda akaranga aho abandi bari. Uwo mwana rero nk'uko nabibabwiye, bamaze kumuvumbura, aragenda aranga umwobo. Ahantu hambere yagiye ni kuri wa mwobo twabanje kujyaho ngewe na nyogokuru n'umugore wa data wacu. Arawerekana. Barongera bamubaza bati abandi se bari? Aramanuka, araza yerekana hamwe twihishe. Nyogokuru rero nkuko nabibabwiye yarambwiye ati hishe nko muri metero 2, niwe bagezeho mbere. Ngeraho baramukuramo mu gihuru, baramuzamura, bamutemera ku nzira yari iri haruguru. Byumva uko basakuzaga narabyumvaga, ariko uko bamutemye ntabwo nabirebaga kuko baramuzamuye. Baramanuka bajya hepfo kwa wa mugore wa data wacu. Kakana kabari imbere. Kakana ariko kari kugenda kabayoboye, kuko kari katubonye ibyo twakoze byose, ko twihishe. Nuko umugore rero yari afite umwana niwe batemye ahita apfa, ariko umugore ntabwo yapfuye, kuko uwo mugore nyine we yishwe 3, niko nabivuga. Yishwe 3. Uwo munsi ntibamwishe ngo bamurangize, abagabo baramumanura bamujyana ku kashyamba hamwe nababwiye ku matongo. Baraza umunsi wa 2 barongera baramutema. Bamutemye, bamuhishe, bamunogonoye ku wa 3, umunsi wa 3. Ubwo rero uwo mwana ndabyibuka, navuga ngo harimo kandi kana kambaye ikote ritukura. Avuga wowe? Yavugaga jewe. Interahamwe iraza ikutemurura ku ibihuru aho umukecuru yarari hepfo ye. Irangije avuga ngo ngo niba kanarimo twagakoze, twakoze akazi kenshi, tuzakica ejo. Ahita bagenda. Ubwo ndokoka gutyo uwo munsi, ndokoka gutyo. Bigeze nko mu masaa 10, urumva bamaze wa mwobo, bazanye insenda, bazana ntibabakuriye. Ntago abavuyemo barabwiye ngo bavemo. Abavuyemo
barazamutse babatsinda ruguru ku muhanda nakwita principal umuhanda munini wari uhari uzamuka mu Gisovu unakumanuka epfo Igishyita. hamwe hajya hakorerwa to remember mbere yuko abantu bajya ku rwibutso rwa Bisesero hari umuhanda muremure w'ibitaka uriya muhanda muremure w'ibitaka urebye ahantu hari ivuriro centre de santé ya Bisesero hamwe abantu bajya hakuno yaho ku mudugudu hamwe bavuye i Kigali benshi barara ni hakuno yaho gato kundi mudugudu uri hakuno niho abantu babazamuye barabatsinda bemeye kuvamo mu mwobo hafi iwabo wahoze ari meya naho ngaho hino yaho Ndayisaba tari Ndayisaba Fidele Ndayisaba François ni hino rero harya hakuno yaho niho bazamuye ku muhanda barahabatemera abanze kuvamo rero cyo bakoze butsemo imyotsi n'insenda barangije barataba abanze kuva muri wa mwobo ubwo nabo baguyemo kuko nta bundi butabazi bari bafite urumva gufata umwobo ukawutabiramo abantu ntago babaho uwo munsi rero nk'uko wabimbaza guta iminsi yagushaririye yose ni ako kana abantu bashobora kuzibaza muri commentaire bati ako kana byaje kugenda ako kana amakuru angeraho kuko ntabwo nongeye gukurikirana ibyako ariko amakuru angeraho avugwa n'abantu uwo munsi ntabwo bakishe ahubwo indi minsi ikurikiye nibwo kishwe kuko ntabwo kariho kugeza ubu nta nubwo yenda ngo kararokotse gapfa nyuma kishwe muri jenoside bakomeje kukitwaza babonye bamaze gukora akazi barakica uwo munsi barakaretse nta nubwo bagajyanye ngo iwabo hoya harakaretse nyine bagasigaho barigendera igitero kigarutse urumva ntago navuga yuko bagahembye kutakica uwo munsi ariko ubukurikiye ntago bari bazi iby'uwo mwana yakoze ngo barabimubabariraho abaje kaje kwicwa rero nubwo ntazi umunsi karishwe ubwo ndi umuntu abari kwirinda abantu bazabaza muri commentaire bati uwo mwana byagenze gute ariko bihawe umucyo yarishwe kuko ntabwo yigeze arokoka yarokoka nari no kumumenya kuko uwo mwana abakuru baramuzi naho akomoka nk'uko nabibabwiye barahazi iwabo nabo barashize iwabo ntabwo bashize ise ariho ise ariho ngayo nguko rero nk'uko wari wambaje uti iminsi yagushaririye ni umunsi wa 13 z'ukwa gatanu 14 z'ukwa gatanu n'umunsi ntazi cyangwa itariki ntazi ari uwo munsi nakubwiye nyine wiciweho nyogokuru ni iminsi yambabaje nubwo n'indi yari ibabaje mwari abana 5 mubana na nyogokuru wanyu wa 6 na papa na mama mwari umuryango muri nk'abantu 7-8 amajwi yakubanye menshi y'ukuntu bagiye bicwa mu bihe bitandukanye iyo scenario yo wayerekana gute urabyumva ni ibintu biba bidafite ubusobanuro umuntu yabona bwiza kuko no kubivuga ntabwo biba byoroshye umva umwana w'imyaka 6 ubundi imwe n'abana 5 bose bakicwa nyina akicwa isa akicwa na nyirakuru nyogokuru we yari inshuti yanjye cyane kuko niwe ubundi urebye ariko twari duturanye yari inzu yo kwa sogokuru niyo kwa nyogokuru nta metero 20 zari zirimo inzu zari zegeranye rero ngiye nakundaga kubana na nyogokuru ubwo rero bamaze kwicwa bose bamaze kwicwa karagahinda gusa ariko n'ubundi jenoside yari itararangira umuntu avuga ati uko byagenda kose n'undi abishe bariya natwe baratugenza cyangwa baradushaka byari ibintu utapfa gukurura ngo bibonere ubusobanuro ubwo rero bamaze kwicwa narebe mu miryango nakomeje kwishana n'abandi baho ngaho Kashyamba aho ababyeyi banjye bakomoka nkomeza kwishana n'abandi paka jenoside ihagaritswe
paka jenoside ihagaritswe. Reka tujye mu kindi cyiciro kivuga ngo abantu benshi iyo bavuze Bisesero icyo bahita bumva uko birwanyeho cyangwa se mu zindi ndimi resistance. Ari umwana ariko se resistance cyangwa se abatutsi bo mu Bisesero bahigwaga, wakwerekana gute mu ncamake cyangwa se mu buryo bufunguye uburyo yabashije kwirwanaho uyu munsi ipari mu Bufaransa hakaba harashyizwe rwose mu nima yibukwaho Muzehe Birara à Paris? Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Abantu benshi banifuza kumenya amateka yo mu Bisesero. Buriya amateka yo mu Bisesero nyahereye mbere ya jenoside, ni abagabo b'aborozi cyangwa se bari aborozi kuko harimo abishwe nyine. Ni abagabo bakunda kugendana inkoni, ni abagabo batatinyaga, urumva abenshi babaga bararagiye. Rero ni ukuvuga ngo ubutwari bwabo ntabwo bwagaragaye gusa muri 1994 gusa muri jenoside yabakorewe, ahubwo na mbere mu dutero shuma iyo twazaga bya bindi bya 59 za 62 nta muntu wapfaga kuvogera mu Bisesero. Rero ibyo byarakomeje kugera 94. byari bizwi uduce nk'uko nabikubwiye, imisozi ikikije Bisesero yari ituwemo Gisovu, za Mubuga, za Gishyita. Habaga abahutu bafite imyumvire mibi ya jenoside, ntabwo bapfaga kuvogera mu Bisesero nk'ahandi hose kuko bari bazi ubukana bw'abagabo mu Bisesero. Rero muri jenoside nk'uko wari uvuze uti Birara n'umuhungu we bari ku ruhembe, umuntu yabita nk'abayobozi bayoboye gahunda yo kwirwanaho, kuko bararebye baravuga bati n'ubundi aba bantu ntago baje kutugirira impuhwe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ntabwo mugomba gutega amajosi ngo babateme mutirwanyeho. Kugeza ubwo nubwo hajemo ibintu by'amasasu batari bamenyereye n'amagrenade, ariko Birara n'abandi bagabo bafatanyaga babwira abaturage yuko imbunda zirasa amashaza mu buryo bwo kugira ngo abantu badahunga, batagira ubwoba ngo bapfe batari banicwa. Bakavuga bati ni amashaza ntabwo ari amasasu, ntacyo muba, nimuhagarare muhangane. Barahanganye rero, ubutwari bwabo ubundi barabuvukanye. Impamvu navuga ngo byahereye kera kuko n'imisozi, urabona rero urwibutso rwubatswe mu buryo bugaragaza amakomini 9 yahahungiye. Kwahungira nuko bari bazi ubutwari bwabo kuva kera. Bari babuzi, baravuga bati harabyibuze tuhagiye bazirwanaho babasubiza inyuma. Ariko nkuko nabibabwiye, imbaraga zaje kuba iyanga, zaje kubura aho igihugu cyose cyahise kireba hariya. Ariko mu kwezi kwa mbere cyangwa se kwenda kurangira, hari hatarapfa abantu benshi kubera resistance cyangwa se kwirwanaho kw'Abasesero. Abantu bakwibaza niba mu Bisesero kari agasozi gatuwe n'Abatutsi gusa, ni ijambo rimwe? Oya, ntabwo bari Abatutsi gusa, ariko umubare munini ubishyize nko kwijanisha wabara nka 85 cyangwa se 90. Ubuyobozi bwa mbere ya 94 bwibandaga cyane ku bari ku ishyaka ryari ku butegetsi nta rindi ni MRND, kandi abayobozi b'inzego z'ibanze birumvikana ko nabo basabwaga kuba bari muri MRND. Bisesero amateka yerekana ko yagiye yoborwa n'abandi abari mu bwoko bw'abahutu, cyane ko ari ryari ishyaka riri ku butegetsi, cyangwa n'ubundi yari zone izwi ku buryo n'uyiyobora agomba kuba ari Umututsi. Nkuko nsubiye inyuma gato ku cyo nari nkubwiye,
warumbaje uti mu Bisesero kari agace k'abatutsi gusa. Impamvu naguhakaniye, Bisesero yari segiteri, yari segiteri. umunsi ni akagari, uyu munsi ni akagari, byahinduye isura. byahinduye isura. Rero segiteri yose ntago bari abatutsi gusa, ariko hari agace nako harimo abantu bamwe bamwe muri segiteri b'abahutu, Konseye ariko wabo yari Umuhutu. purusa nyinshi, purusa nyinshi bari abatutsi. Konseye wabo aho ngaho nta makuru mbifiteho, icyo bari cyo bazabibabwira, hari abagabo bakuru ariko ntago nibuka niba yari iki. twizeye ko bazakora iki kiganiro bazanamuvuga mu mazina. Burugumesitiri wa arya ari komine yihuke gihe, Yari komine Gishyita. burugumesitiri wa komine Gishyita ni Kayishema, Kayishema Clement. Na oya Kayishema Clement yari perefe wa Kibuye, Okay. Ayobora ababurugumesitiri, perefegitura ya Kibuye. Rero burugumesitiri wa komine Gishyita ntago ndi kumwibuka neza, nabo bazamutubwira, nabo bazamubabwira. icyo cyiza cya shani. Koko nabitiranye. Yego. Aha urugendo rw'abafaransa mu Bisesero, wari umwana umubona abantu, hari ifoto ijya isirikira ku mbuga nkoranyambaga abafaransa binjira mu Bisesero, abaturage abahigwaga bameze nk'aho babitambitse bamanitse amaboko bavuga bati ntabwo muducika, ntabwo mudusiga, aho mudusize nta buzima. Iyo foto ugiye ibona? Njya nyibona cyane. Mu by'ukuri ishusho y'abafaransa mu Bisesero wayisobanura gute? Urakoze cyane kuri icyo kibazo mbajije. Abafaransa ishusho yabo ntabwo ari ishusho ntoya mu Bisesero, ni ishusho nini. Abafaransa baza bwa mbere ndi mu bantu cyangwa se mu bantu babonanye nabo, nubwo nari akana nari ndaho mu bihuru. Baratubwira ngo tuzamuke, abafaransa baje turazamuka duhurira ahitwa mu Kamina. Tuhageze nari akana gatoya nk'uko nabibabwiye k'imyaka 6, batangira kubaza amakuru, babaza amakuru ndetse bababwira yuko jenoside abantu bakiri kwicwa. Hari abagabo bari bazi mu Gifaransa, barimo Eric, barabasobanura bati abantu baracyari kwicwa. Babanza no kubihakana, babazanira intumbi ishyushye. Ikimaze kwicwa uwo mwanya barabazana ati ngibi ibimenyetso, ati interahamwe ziracyahari zirimo zirica abantu. Abafaransa rero barangije bababwira ngo baragiye, ngo baragaruka mu minsi 3. Baradutererana. Niho rero iyo foto uri kuvuga niho igaragara, abantu bababwira ngo bibasiga, tubabwira mu idusiga, abantu baracyatwica, interahamwe ziracyatwica. Rero muri iyo minsi 3 badusize, batubwira ngo bazagaruka mu minsi 3, nibwo interahamwe zahise zibona n'abari bari mu bihuru bari bavuyemo, mbese bakiva aho ngaho ahubwo baravuze ati abatutsi baracyahari ntago barashira. Nibwo bakajije umurego. Mwumvisha abazungu, abafaransa n'uwihisha ava aho ari, barahamagarana, turazamuka turabasanga, turababwira tuti ubwicanyi buracyahari, bari kutwica ibiki n'ibiki. Ubwo interahamwe ziri ku misozi zirimo zatureba tuvugana n'abafaransa. Abafaransa rero bahita bakata imodoka basubirayo, baravuga ngo bazagaruka mu gihe nyuma y'iminsi 3. Ubwo kugenda se ahubwo si ukubaranga aho mwari muri no wishyaka? Natwe niko twabibonye, kuko ubwo bahise babona umubare ko gihari, interahamwe nyine zahise zibona umubare ko gihari w'abatutsi, zikaza umurego. Zikaza umurego, umurego zari ziriho zica zarawukajije. Rero no kuvuga ngo abafaransa barahageze, uruhande rumwe bavuga yuko basa nk'abaturanze bitari bikwiye, urundi ruhande wakwibaza impamvu batahise bahaguma aho ngaho ngo bahagarike byabaga, ahubwo bagasubirayo. Wowe ku giti cyawe hari Igifaransa nta cyoruza, ariko byibura harimo abavugaga bati hari abantu wumva wibuka batakambiye abafaransa bakabata? Amasura
y'abariho ntago nayibuka ariko uribuka ariko uwo munsi biba nanjye nari impari nanjye nari impari uhageze ahagana nka sangapi hari nko ku gitondo, gicamunsi hari ku saa saba. gicamunsi nubwo ntibuka isaha iyo ariyo ariko ntago hari mu gitondo ariko baza nari impari nanjye ndi mu bavuye mu gihuru aho narindi ndetse banashyushya n'utuntu basinze utuntu bashyuhije ku ntuza urumva nababwiye ko nari umwana ariko biragaragara utwo tuntu naturiyeho uvuze ko utari umwana uri umusaza byagaragara ahubwo wari mukuru wari mukuru ku myaka 6 nari umwana w'imyaka 6 kambivuge niyo Emmanuel uvuganaga na nyogokuru wawe wavuganye na papa wavuganye na mama amagambo ujye wibuka ya nyuma wavuganye n'umwe wo mu muryango wawe cyangwa se n'abana mwavukanaga ese wari wakangahe y'abantu bagenda hari ubwo baba bavuga byinshi kuko no kugira ngo uze mu kiganiro twavuganye hari amagambo ujye wibuka mwavuganye n'umuryango wawe urakoze cyane yenda hari mpereye kuri data ntabwo nibuka amagambo twavuganye bwa nyuma ariko mama nawe sinibuka amagambo twavuganye ariko nibuka igikorwa yankoreye cya nyuma cy'umwumbati nahuye ko nari inshuti cyane na nyogokuru ariko niwe wacukuye umwumbati arawutonora arawuma ubwo rero cyari ikimenyetso cyerekana yuko ansezeye kuko yageze imbere akicwa wabuze abantu bakuru hari ibintu bamenye ubwo rero nyogokuru ijambo nzi rya nyuma yambwiye ni uko yambwiye ngo hisha aho ngaho ntusakuze ntukorore nk'uko nabikubwiye bamaze kumuranga baramuzamuye baramwica ni ayo magambo yambwiye nk'uko yambwiye ngo uceceke naracecetse niyo magambo yambwiye dushoje mubi ikiganiro bazatubaza bati ko mutamubajije uko yarokotse abantu bakeneye kumenya uko warokotse uko narokotse urebye nyamara nabivuze kuko ndibuka ngo ubuhamya nagarukirije ahantu nyogokuru bamwishe inkotanyi zageze mu bisesero ryari none inkotanyi zijya mu bisesero itariki ntabwo nayimenya n'ukwezi ntabwo nayimenya ariko icyo nibuka cyo turi mu nkambi abafaransa bari bashinze aho ngaho mu bisesero aho bari baduteranyirije nyuma bamaze kubona yuko urugamba bariho cyangwa ibyo bifuza bitazagerwaho kuko inkotanyi zari zageze hafi badukusanyirije ku gasozi nibuka yuko turi kuri ako gasozi nigeze kubona inkotanyi mwiza ariko ntabwo nzi umunsi yabanje kuza ari imwe inanutse ndabyibuka ariko mbeshye navanze ukwezi cyangwa umunsi ariko uribuka niba yari igikara cyangwa inzobe yari urukara ntarasaga karekare kananutse yaragusumbaga ntabwo mbyibuka neza dushobora urumva ngewe nari w'imyaka 6 uyu munsi dushobora kuba twarareshyaga urokotse uri umwe urokokeye ku Kibuye mu by'ukuri twavuga ko inkotanyi zakuyemo bisesero nko mu yehe meza sinzi ukuntu nabisobanura buriya kuko nuvuga ngo twavuye aho ngaho abafaransa bari baduteranyirije batuzana ahantu bita Inyange n'inkotanyi zari zigeze nk'abasirikari benshi ukuyemo aho undi umwe wazaga Inyange hariya haba urwibutso kuri kaburimbo Inyange hariya irambura niho twaje duhurira n'inkotanyi nyinshi naho badufashirije aho ngaho nyine rero ngiye kuvuga ngo namenye igihe inkotanyi zakuriyemo bisesero naba mbeshye nyuma ya jenoside waramaze kurokoka wamenye ko byibura mu muryango mwasigaye muri bangahe mu muryango uko nabivuze nasigaye ndi umwe mu muryango nyoko wanyu ni ukuvuga mama wacu niwe ngira wa hafi ni wowe uhari wenyine ariko ba marume ba data wacu imiryango yagiye izima mu yandi yagiye izima ni ukuvuga ngo kwa nyogokuru nyine ubyara mama hasigayeyo uwo mama wacu wenyine
iwacu ni njye wasigaye gusa. wabashije gukura gute? Hari ibintu bajya bavuga ngo abana bagwingira, ahubwo ntekereza ko kera aribwo mwari kugwingira, ko wari kuguha ubuzima, wari kuguha uburere, wari kuguha ubuzima, akaguha ikinyabupfura. Abanyarwanda baravuga ngo umwana apfira mwiterura nta bari bahari. Wakuze gute? Wari uvuze ku kijyanye no kugwingira, nk'ubu ngubu gupfa kubisobanura sinabibonera ubusobanuro. Wasanga ntare kuzareshya gutya. Iyo nza kugira ubuzima bwiza yenda hari wasanga ntari kugira ibiri 100, ariko urabona ibyo mfite. Ariko mu by'ukuri ntago nsa nabi, nubwo ibyo bibazo byabayeho kubw'ubuntu bw'Imana twarakoze. Ubuzima gute? Wakuriye he? Urakoze cyane. Ubwo nyine ababyeyi bamaze gushira, bamaze kwicwa, byabaye ngombwa yuko mba umwana urererwa mu miryango yindi. Rero narerewe twabanje muri Oferina yahe hano hitwa Iruri, Gitarama, ku mubikira niba ari umubikira sinibuka, ariko nzi ko ari Iruri. Hari abakuru babaga Gitarama mu mujyi, hari n'abandi batoya ari twe twabaga hitwa Iruri muri konserine. Ubu kati hari mu cya kabiri. Uri umwana wakuriye Iruri? Ndende magambo. Urebye hariya ntago navaho narahakuriye, kuko habaga ari nka transit. Nka transit yababaga bahashyize, kuko 95 narahavuye. Nsubira mu miryango mu Bisesero, niho narerewe, niho nakuriye. Nyuma y'imyaka mbese cyangwa nyuma ya Jenoside, ubwo nagiye kuva nyuma y'imyaka 6, guhera ku mwaka wa 7 kuzamura kugeza mavuye nkaza i Kigali. Niho nakuriye. Urazamuka Kigali bahita amahanga, kandi koko ni amahanga, ibamwo n'uyizi. Hari umuntu uyiba amashushanya akarenda imvi ziza ku mutwe. Kigali yigezemo byarakoroheye? Nk'uko nayo mbabwiye narerewe mu cyaro, niho nakuriye, niga primaire ayirangiza, niga kaminuza, nako segonderi ariho ntaha. Ubuzima bwo mu cyaro bwo murabizi n'ubuzima busanzwe twese twabayemo abataravukiye mu murwa. Ni gukora imirimo yo mu cyaro kandi biba biri na ngombwa. Ubwo rero nabaye muri iyo famiye, ariho ndi mbana n'abana nabo twarokokanye baho. Ubuzima tubanamo nk'uko mu buzi bwo mu cyaro. Nyuma rero ndangije segonderi naje Kigali nje kwiga. Kwiga kaminuza muri Yerika. Ubwo rero ngeze i Kigali rero nk'umuntu mushya muri Kigali, urumva ubuzima ntibwabura kubanza kugutonda. Kigali urebana na Kigali? Ndebana na Kigali, ariko nkajya mbona akazi gasanzwe, ibiraka. Kaminuza ndayiga ndayirangiza. Na n'ubu rero nkiri muri Kigali. Ubuzima urabufite? Hari ikintu abantu bajyaga bavuga nyuma ya Jenoside, sinzi niba ubyibuka, bavuga ko abana barokotse bagakurira mu miryango yenda y'abantu bene wabo bari bararokotse, cyangwa se n'abavuye hanze bakabarera. Hari ijambo bajyaga bakunda gukoresha bavuga ngo baragoye, ntibashobotse, bari complicated. Icyo kintu waracyumvishe n'waracyumvishe cyabaga kivuze iki? Niba utaracyumvishe nabyo nta kibazo, kuki byavugaga? Ubundi umuntu ni umuntu, yaba umwana warokotse hari ibibazo yaciyemo, yaba umurera hari ibibazo yaciyemo, noneho hakabaho n'imiterere ya muntu. Kuba bavuga ngo abantu ngo barakompuritse, umwe ashobora kuba kompuritse urera umwana runaka cyangwa agoye, cyangwa se n'umwana ubwe agoye, kubera yuko umva twari tuvuye mu bihe bidasanzwe, abantu bafite agahinda, bafite ihungabana. Na n'ubu ngubu hakirimo abakirifite ihungabana rya Jenoside rirahari. Ubwo rero kuvuga ngo abana ngo barakompuritse, ibyo birashoboka cyane ku ruhande rumwe, bitewe n'uko umwana yabayeho. Birashoboka kuko kugeza n'ubu ngubu ngira ngo urabizi mu bintu leta ihanganye nabyo,
harimo komora ihungabana, gukiza ibikomere byo ku mutima. twavuga ko iyo complicated yakomokaga ku ihungabana abaye ishingiye ku bikomere, bishobora gushoboka cyangwa nuko bitanashoboka. Nabwiye nti umuntu muri rusange aba afite uko ateye, ariko ntago bose ariko bameze, ntago ariko bameze ngo ba complicated, ngo baba bagoye ababarera cyangwa ababarera ngo bagoye abana. Ntago babifata muri rusange, ariko birashoboka yuko cyaba kimwe mu bintu bishobora gutuma umwana atisanga mu muryango yarerewemo, yenda hari ari kubona uyu si mama nondera, ariko ntibikuyeho yuko hari abandi nabo iryo hungabana batarifite. kubera ko mu kanya twakubajije kuri operasiyo y'abafaransa mu Bisesero, kubera n'imyaka wari ufite, ugasanga wowe ukatubwira ko hari ibyo utibuka kubera n'imyaka, duhisemo kuvugisha Kayumba Bernard wabaye umuyobozi w'akarere ka Karongi imyaka 10, ariko kandi yarokokeye mu Bisesero, yewe yari afite n'inshingano zitandukanye mu gihe jenoside. Aro Kayumba, mwiriwe. Ubu tuvugana uri live mu kiganiro, nubwo ndagira ngo tugendane muri protocol. Turi ku ishuri 28 jenoside yakorewe abatutsi ibaye. Twahisemo uyu munsi gutumira umwe mu barokokeye mu Bisesero, ariko ku mahirwe meza tugize Imana tubonye umuntu wari mukuru. Turi kumwe n'umwana w'umusore wari ufite imyaka 6 witwa Shema Emmanuel. Uyu munsi ari mu myaka 34. Hari icyiciro cy'abafaransa twamubaje aravuga ati aho nari umwana. Turavuga tuti tuzi n'abari bakuru, duhitamo kuvugisha wowe nka Kayumba Bernard uzi kariya karere ka Karongi. Mbere na mbere arimo kukumva, reka tubahuze biciye mu ikoranabuhanga. Mr. Kayumba Bernard nawe waguhaye ikaze muri iki kiganiro nubwo atarazi ko kinarimo. Shema nawe ari kukumva, arakwakiriye. Murakoze cyane. Uramuzi? Shema Emmanuel. Amazina sinkora kwibuka, ariko mubonye byanze bikunze namumenye. Muranzi, nitwa Shema Emmanuel. Ndi inshuti cyane na Vincent, dukunze kuba turi kumwe. Ubonye Kayigema, ubonye isura yanjye wayimenya. Wahita umenya cyane. Abanyarwanda bakurikiye ikiganiro n'abanyamahanga, kuko ni ikiganiro gikomeza kikogoga kikagera ku mpera z'isi bitewe n'uburyo twacyubatsemo bw'ikoranabuhanga. Mu by'ukuri iyo Bisesero ivuzwe egare abafaransa, operasiyo y'abafaransa mu Bisesero mu magambo make, Mr. Kayumba, wayisobanura gute kugira ngo abakurikiye iki kiganiro banamenye uwo tuvugana? Kayumba, wakora introduction gute kugira ngo abantu bagukurikire, unavuge no ku myaka wari ufite icyo gihe? Murakoze cyane. Nuko bivuga nitwa Bernard Kayumba, nkaba nkomoka mu karere ka Karongi, ariko mu murenge wa Mubuga. Ariko mu gihe cya jenoside nari umusore w'imyaka 24, niga mu seminari nkuru. Ahungiye muri paruwasi ya Mubuga, ndaharokoka, hanyuma nkomereza mu Bisesero, mpaba amezi 3 ndaharokokera naho. Ni ukuvuga ngo ibyahabiriye byose rero ndabizi, n'ibyo abafaransa bavugaga nabyo ndabizi. Mu magambo magufi cyane navuga, nubwo ko operasiyo y'abafaransa mu by'ukuri mu Bisesero yaje yitwa operasiyo humanitaire, gufasha abantu bari mu kaga. Ariko mu by'ukuri njye sibyo nabonye ku mpamvu zikurikira. Icya mbere cyo ni ukuvuga ngo jenoside yari imaze amezi 3. Iyo abafaransa baza kuba bafitiye impuhwe abatutsi bicirwaga mu Bisesero, ntabwo baba baraje nyuma y'amezi 3, bari kuza mbere bakagira aho barokora. Icya kabiri ni uko naho bagereye
bwa mbere ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu, icyo gihe muri 1994 nyine icyo gihe baradutereranye kandi badutererana babona badusize mu menyo mu biganza by'abicanyi bya genosideri ntiramwe ziri aho ngaho, babona imirambo hirya no hino, ariko baradusiga bavuga ngo ntibiteguye, ngo baragiye bazagaruka mu minsi itatu. Icyo ni cyo kigaragaza ko nta mpuhwe zarimo zo kurokora abantu. Icya gatatu ni uko naho bagendeye kandi icyicaro bari bafite ku Kibuye niho hari ubuyobozi bwa perefegitura ya Kibuye na Kayishema Karema wari ku isonga mu gukoresha jenoside yakorewe abatutsi mu cyahoze ari Kibuye. Ni ukuvuga ngo ubwo buyobozi bwabutiriye. Wari burugumesitiri wa Gishyita ninde? Uyu musore we yamuyobewe. Wahoze ayobora komine Gishyita icyo gihe we yari burugumesitiri nde? Yari burugumesitiri Sikubwabo Charles. Okay, good. Ni ukuvuga ngo muri iyo minsi itatu nanone baturetse gutyo, haje ibitero bikomeye byica abantu benshi. Ni ukuvuga ngo ibyo byose ayo makuru yose bari bafite, ngira ngo ahubwo bari bumvikanye n'ubuyobozi bw'abajenosideri bwari buhari yuko muri iyo minsi itatu barangira icyitwa umututsi cyari kiri mu Bisesero. Ni ukuvuga ngo rero nta mpuhwe zarimo mu by'ukuri, kuko iyo zikiza kuba zirimo ngo natangiye mbivuga, abantu baba bararokowe nyine hakiri kare, kuko amakuru ya jenoside yakorwa mu Rwanda bari bayazi, ndetse na mbere ya jenoside kwiba mbere ya 1994 bari bari mu Rwanda bakurikiranaga ibihabera, interahamwe iki byose barabizi, ndetse n'urugamba barujyagamo. Ibyo bifite ibimenyetso kuko nababonye Rutongo, nababonye hano kuri Nyabarongo, hariya hejuru ya Ruriba uva kuri Nyabarongo uza hano mu mujyi Nyabugogo, imisozi bari bestayeho imbunda za rutura, bisigaga ibintu byo kugira ngo biyoberanye bagaragara, amapatruye hano mu mujyi wa Kigali. No kuvuga ngo bari mu ndani, bari mu kibazo ndani, ntabwo rero bari guhindukira ngo bariho bakibera umuti. Ibyo nibyo twabonye kuri tera. ubona kubera icyo Abafaransa bahisemo gushyira imbaraga mu Bisesero mu gihugu hose kandi bari baje muri operasiyo y'amahoro nk'uko babivuze. Nibyo nkubwira wenda wasanga hari inyungu zindi zari zibiri inyuma wenda za politiki, ariko icyo twabonye ni uko Bisesero turi abatutsi bagera ku 50,000, hari abantu bari bahungiye, abantu bari basanzwe ari mu Bisesero hariya, ariko jenoside yarangiye bageze dusigaye turi mu 200,000 harimo n'inkomere abantu bishwe urubozo. Ni ukuvuga rero ngo kuhahitamo cyatumye bahitamo sinyizi, cyangwa nuko bavugaga ati wenda niho twumva abatutsi bakiri dusigisi twabo tukiri, wenda wahagera iyo nyito twihaye kuba tuje muri operasiyo turikwaze byatuma ibintu byacu bigira sansa, abantu bakabyumva bakumva ko ari byo, nubwo inyuma yabyo haba hari izindi nyungu dukurikiye. Nkeka ko icyo kintu cyo gushaka kwifotoreza hariya ngo berekane ko hari abantu baje kurokora abantu bakiriho hariya, ariko mu by'ukuri hari igihe inyuma kindi, kuko iyo ziri impuhwe Bisesero kuva ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 mu 1994 abatutsi batangiye kwicwa ngaho. Ayo makuru yose yaragendaga bari bafite, baba bafite n'ibyuma kabuhariwe bishobora no kureba n'amashusho yabyo, za satellite zabo zikabereka ayo mashusho. Ntabwo rero byumvikana ukuntu bategereza amezi 3. Imwe muri strategy yakoreshejwe ku nterahamwe n'abambari bazo, iyo ngo bavumburaga nk'akana k'imyaka 5 bakifashishaga kugira ngo kabereke aho abatutsi bihishe, bamara kubavumbura nako kakicwa. Izindi strategy abicanyi abajenosideri bakoreshaga mu Bisesero nizi bakoresha strategy nyinshi. hari izo ngizo kugira ngo igihe bagabye nk'igitero utwana duto bafashe mbere yuko batwica bakabanza kutubaza aho wenda ababyeyi babo bari cyangwa abandi bantu bari,
umwana akabibabwira atari uko ashaka kwicisha abantu, ariko umwana ari innocent ntazi kuvuga ngo kiriya sinakibonye kandi nakibonye. Icyo ni kimwe. Hari ubundi buryo bw'ubugome bukomeye bakoreshaga bwo kuzana imbwa zigahiga abatutsi mu makoki aho babaga bihishe no mu myobo. Hari ubundi buryo bafataga abatwa bakabagurira hahandi mu mashyamba mu mikoki aho abatutsi bije bakabagurira bakabaha intama n'ihene, akaba aribo baza kwinjiramo kugira ngo bavumbure abantu bahishemo. Hari ibintu byo kujya ku misozi hirya no hino bagafata amafirimbi, bagafata ingoma, bakavuza bagakomera bavuga ko bavumbura umuntu, kandi wenda nta n'uwabonye umuntu agira ubwoba mu gihuru arimo, akavamo bakamufata bakamwica. Hari uburyo bwo kubota impande zose ahantu nk'icyo gihuru babonye cyangwa se umukoki, bakagota barangiza bagateramo za grenade bakarasamo kugira ngo umuntu niba hari urimo n'ibitanamugira hagira ubwoba bavumbukemo babone uko bamwica. Ubugome bwari mu buryo bwinshi butandukanye. Niba mbyumva hakoreshejwe amayeri menshi. Abatutsi barenga 50,000 baryamye mu rwibutso rwa Bisesero uyu munsi ruri no mu murage w'isi. Uyu munsi abari ku ruhembero icyo gihe babazwa nde? Baba ari interahamwe zari zifite amazina akomeye cyangwa abanyapolitike. Uyu munsi ni bande bayoboye ibitero simusiga byatsembye abatutsi bo mu Bisesero? Navuga ko ni abantu benshi. Ni abantu benshi, ariko abari ki bamwe bita ki bari abari ku isonga mu gakangura abaturage mu gukoresha jenoside hariya mu Bisesero by'umwihariko no mu cyahoze ari Kibuye. Uwa mbere navuga ni Kayishema Clement wari perefe wa Kibuye. Ni interahamwe mbi yanakatiwe n'urukiko rwa Arusha. Yari umugabo uri mu kigero cy'imyaka ingahe icyo gihe? Kayishema yari mukuru, yari muri 50. Uwa kabiri yari mukuru. Uwa kabiri wari Sikubwabo Charles, yari burugumesitiri wa komini Shyita. Yego. N'abakonseye yari afite b'amashitani b'abajenosideri babi cyane witwa konseye Mika, yari konseye wa komini wa segiteri Shyita, nawe yari usharimukatiye. Witwa konseye Muhirwa wari konseye wa segiteri Musenyi, uyu yari mubi cyane. Witwa Vincent Rutaganira wari konseye wa segiteri Mubuga, nawe yaburaniye Arusha, nawe yari mubi cyane. Ugafata bitwa burugumesitiri wa Ndimbati bayoboraga komine Gisovu, ugafata abitwa ba Elezeri Nitegeka wari minisitiri Nitegeka Elezeri ari hafi ya Bisesero, yabaye minisitiri muri guverinoma y'abatabazi yari yobowe na Sindikubwabo Theodore, minisitiri w'itangazamakuru mbere ya jenoside cyangwa mu y'abatabazi? Ngira ngo mbere ya jenoside yego Elezeri Nitegeka yego yakomeje. Abitwa ba Alfred Musema bayoboraga uruganda rw'icyayi rwa Gisovu ni hejuru ya Bisesero. Abitwa Waruzina n'Obedi bari abacuruzi ku Mugonero, aho Kibuye yagabaniraga na Cyangugu. Ubu yabaye Nyamasheke. Yabaye Nyamasheke. Ni naho uwitwa Yusufu nawe yambukiye. Yusufu nawe intamwe mbi cyane yavaga Cyangugu n'intamwe ikazizana. Baje kurimbura Abasesero. Mu by'ukuri abo nibo bari ibigugu, kongeraho abasirikari, abajandarume, abapolisi ba komine, ukongeraho noneho mobilisation y'abaturage muri rusange, mobilisation y'abantu bavuye mu Rutsiro bakava mu cyahoze ari Gisenyi, bakava mu cyahoze ari Gikongoro, impunzi z'Abarundi zabagayo, bose bamanukira Bisesero barayirimbura. Ubuzima bw'aba n'inama wari Kambanda yakoresheje ku kigo ku tariki 3/5/94 yari igamije by'umwihariko gufata ingamba zo kurimbura abatutsi bo mu Bisesero. Ubuzima bw'uwarokotse wagize amahirwe uba umuyobozi w'akarere ka Karongi imyaka 10, ubuzima bw'abacitse ku icumu muri Bisesero by'umwihariko uyu munsi naho turi kwitsa ubuzima bwabo nyuma ya jenoside babwubatse gute? Aba bana bari bafite imyaka 5, imiryango babayemo cyangwa se n'amahoroferena, ko hari ijambo rivuga ngo abana bacitse ku icumu baragoye. Icyo gihe wari umuyobozi, mu by'ukuri ibyo bintu byose byaterwaga n'iki? Ubona barabisohotsemo gute? Ni izihe mbaraga zakoreshejwe?
urakoze. Ikintu cya mbere namaze kuvuga ni ugushimira ingabo zari za FPR Inkotanyi, kuko nizo dukesha kuri uyu munsi turi kuvuga, kuko nizo zarokoye igihugu, zarangajwe imbere n'umugaba mukuru wazo nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame. Kuba iki gihugu tugihumeka umwuka w'abazima ni Imana n'Inkotanyi. Leta y'ubumwe imaze kugeraho, imaze kujyaho, yatangiranye n'ibibazo by'uruhushya kubera intumbera Inkotanyi zari zifite zo kugangahura iki gihugu, zo kugikura ibuzimu kikajya ubuntu. Hatangiye gahunda zitandukanye zo gufasha abantu muri rusange n'abacitse ku icumu by'umwihariko. Bisesero rero nayo yagendeye muri iyo gahunda, yafashijwe muri iyo gahunda. Abantu batangiye gusubizwa mu buzima bwo kwigira icyizere, batangiye kubakwamo imbaraga zo kudaheranwa. Abantu batangiye gufashwa, abana batangiye gufashwa kwiga hirya no hino, abari hirya no hino muri za ruferina, bagenda bashakirwa imiryango bajyamo kugira ngo babone uburere bw'umuryango butari ubwa ruferina. Hanyuma n'ibikorwa bitandukanye birebana n'iterambere ry'umunyarwanda n'uwacize ku icumu mu Musesero by'umwihariko, birana n'imibereho myiza, amavuriro, amashuri, imihanda, gahunda yo kongera koroza Abasesero kugira ngo bongere babeho, bongere batunge. Niba mbyumva neza kuba leta yarabafashije, bigiye bararokotse kubasubiza ubuzima, uwari mukuru agahabwa akazi, umwana agasubizwa mu ishuri, biri mu byatumye ubuzima bugaruka. Ubuzima kugira ngo bugaruke tubukesha leta y'ubumwe. Leta y'ubumwe yaduhumurije mbere na mbere. Leta y'ubumwe yongeye kutwubakamo icyizere ko turi abantu kandi ejo heza hashoboka. Leta y'ubumwe yadutinyuye, tukongera gutinyuka tugasubira ku ntebe y'ishuri, tugatinyuka tukiga, ukumva ko uri kwiga kugira ngo wongere wireme, wongere ureme umuryango wawe. Abantu barafashwa kwiga, abantu baravuzwa, bafite ibibazo bikomeye cyane n'ubu biracyakorwa. Abantu bahabwa ibikorwa bitandukanye bituma bagerageza gushaka bakomeza kubaho no kwibeshaho. Abantu bahabwa umutekano, abantu barahumurizwa ko uyu munsi utamusanga mu nzira ngo umukoresha icyo ushakiye, ubwicanyi budashobora kongera, nta jenoside yindi. Turongera twumva ko turi abantu kandi tugomba kugira icyizere cyo kubaho, kandi tugaharanira kubaho neza, cyane cyane ko jenoside yatugejeje habi. Twasoza tuvuga ngo Inkotanyi ni ubuzima. Inkotanyi ni ubuzima. Inkotanyi ni ubuzima. Njya mbwira abantu ngo uyu munsi ya mugani ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera, tugomba guhindura, tuba tuvuga ngo uwambaye ikirezi agomba kumenya ko kera. Ikirezi cyacu turakizi. Inkotanyi zatumye iki gihugu cyongera kuba igihugu, u Rwanda rwongera kuba u Rwanda, umunyarwanda yongera kuba umunyarwanda. Ubu ngubu turi kumwe, dufite ishema kuko dufite igihugu, turi mu gihugu cy'umutekano, igihugu gishakira neza buri munyarwanda, igihugu gishakira. Reka tugusezerere rwose, cyane cyane n'intege nkeya. Urakoze cyane. Reka tuvuge ngo Inkotanyi ni ubuzima. Urakoze Mr. Kayumba. Urakoze cyane. Yes, uramwumvise Kayumba? Ndamwumvishe. Hari n'amakuru aduhaye tutari twamenye. Aduhaye amazina ya burugumesitiri, atweretse ishusho y'Abafaransa mu Bisesero. Waba wibuka aho twari tugeze dusatira n'umusozo? Aho twari tugeze wari mumbaza, uhamagaye bari kumbaza uti se ibyo bavuga ko abana barokotse jenoside bananiranye batitwara neza. Yes, nabyo tubimubajije. Nabyo wabimubajije. Yes. Bwana Emmanuel, uyu munsi Emmanuel ninde, ahanganye gute n'ubuzima nyuma y'imyaka 28? Icyerekezo cyawe ni ikihe, nibura nko mu myaka 10 iri imbere, ubwo ni 43 uzaba uri gusatira yubire? Murakoze cyane. Nyuma yo kurokoka jenoside yakorewe Abatutsi, nk'uko banabivuga bavuga ngo twibuke twiyubaka, umuntu aharanira kwiyubaka. Nyuma y'ibyo bibazo, nyuma ya jenoside umuntu yaciyemo, habayeho kongera kubaka ubuzima
nk'uko leta yabishakaga inabyifuza. Mbese natangira nshima Inkotanyi zo zatumye ubuzima bwongera kuba ubuzima, tubona igihugu kizima. Rero ngomba kubibyaza umusaruro natangiye kubibyaza watangiye nsubiye mu ishuri ngatsinda, Imana ikamfasha singira ikibazo cy'ihungabana byatuma ntajya ku ishuri, dore ko ibikomere byari bihari ari byinshi mu bantu biterwa na jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo rero iyo umuntu yize aramenya, iyo umuntu amenya guhiga ubuzima mvuga ni ugushaka akazi, guhiga ubuzima mvuga ni ukushaka icyaguteza imbere. Rero nkanjye Shema ndiho nk'abandi banyarwanda, ndiho neza nk'abandi banyarwanda, mfite akazi ndakora, nkorera i Kanombe. uri umusirikare? Oya, ndi umusivili. Abantu iyo bubesheje Kanombe bumva military. Oya, ndi umusivili ntabwo ndi umusirikari. Ndiho neza, mfite umutekano. Witeguye no gushibuka? Niteguye no kuba naba umugabo. Ngubu ndacyari umusore. Niteguye gushibuka nk'aho uriya muryango wongera ugashibuka. Ubwo rero nshimira Inkotanyi cyane. Inkotanyi zarakoze zadusubije ubuzima n'agaciro. Igihugu kiri mu iterambere. Iyo bisesero twavugaga buriya wihangane nse nk'uhagaruka kuri icyo kijyanye n'iterambere. Buriya mbere ya jenoside sinavuga ko iriya ari leta cyangwa se yari leta ariko mbi idakunze abaturage bayo bose. Buriya hari ahantu mu bisesero nabibonye nyuma nyine genocide irangiye, ariko ibyo bikorwa byari bihari imbere ya genocide. Hano hitwa muri Redemi ni ahantu bacukuraga amabuye y'agaciro, hari umuriro w'amashanyarazi. Redemi iyo ngiyo ituranye n'ikigo cya pirimeri cyahitwa mu Mubuga. Amashanyarazi barayamanuye, hari transformateri ndetse n'amazu babagamo. Hari ibikorwa by'iterambere. Byari ibikorwa by'iterambere, bacukura amabuye y'agaciro, baramanuye umuriro bawujyana ku rwego wafataho nyine nk'umuturage nk'aya mashanyarazi ducana, ariko ntibaha abaturage baho kuko bari Abatutsi. Impamvu ze ngo kuko bari Abatutsi, hari ahandi nagiye mu nce za Kayove amashanyarazi anyura mu ntoki. Rero byanyeretse, hari icyo byanyeretse. Umanuye umuriro nka leta kubera ibikorwa by'iterambere muri gukora aho hantu, ukatishirije hamwe. Nta nubwo ari na hamwe gusa, amazu angahe umanuye umuriro, amazu angahe gusa niyo ugiye gucana kandi hari abaturage byitwa kuyoboye ntubahe ku muriro. Ni ikibazo gikomeye. Ivangura ryatangiye kera. Ubwo rero nashimira leta, nubwo ibyo byakozwe n'abo ngabo ariko kugeza ubu mu bisesero hari umuriro, hari iterambere. Nashimira leta rwose y'ubumwe. Ni leta nziza, ni leta imenya igikwiye ku muturage. Mu baturage nanjye ndimo, leta yangiriye neza cyane. Nshimira perezida wacu Kagame, ni umuyobozi wita ku gihugu cye, ukunda n'abaturage be. Ntacyo atakoze, yaritanze mu buryo bwose bushoboka kandi na n'ubu ngubu akibikora. Ariko by'umwihariko u Rwanda yarukuye mu icuraburindi. U Rwanda wifuza ni uruhe? U Rwanda nifuza ni u Rwanda ruzira amacakubiri. U Rwanda nifuza ni u Rwanda rwiza, ruzira induru, ruzira kuryana kw'abantu. U Rwanda nirwo nifuza, kandi u Rwanda ruteye imbere, kuko amacakubiri nta nyungu yayo. Kuvuga ngo uyu ni iki ukabimwicira, kuvuga ngo uyu akora iki ukabimwicira, biragatsindwa n'Imana. Ndifuza u Rwanda rw'Abanyarwanda ruzira
amacakubiri, ndifuza u Rwanda rwunze ubumwe, u Rwanda rw'abanyarwanda, u Rwanda rwunze ubumwe. Utekereza iki ku bantu bahakana bakapfobya jenoside bagafata ibyabaye, umwana w'umuhungu wari ufite umuryango uyu munsi uri umwe, bakabikeretsa bati barababeshye, ntabwo ari mwe mwishwe mwenyine, hari n'umwongereza wavuze ko witwa Jane Corbyn yavuze ko hapfuye ibihutu 800 hakicwa abatutsi gusa 200, kuko harokotse mu gihugu hose 300 ngo kandi mu Rwanda mbere ya jenoside abatutsi bari 500. Mu by'ukuri abantu bakoresha cyane izi mbuga nkoranyambaga n'abandi baba bavuga ibikorwa bitandukanye ariko byo gupfobya ni ibi babisobanura gute tunasoza? Urakoze cyane. Buriya mu bintu bya mbere bibaho bishobora kubaka igihugu cyangwa se bikaba byagisenya harimo itangazamakuru. Mbonera no kugushimira iyo umpamagaye nk'uko ntanga ubuhamya bw'ibyabaye, ni ukugaragaza ibyabaye, wandi unapfobya akaba azi yuko apfobya ariko ari kwigiza nkana, kuko ntabwo naje hano nje kubeshya, ariko upfobya nyine afite ingengabitekerezo ya jenoside. Rero no muri jenoside urabizi itangazamakuru byarakoreshejwe cyane, birakoreshwa abantu bahindura abandi bantu bakabyamamaza kugira ngo bicwe, babita inyenzi bagira gute. Rero ni ukuvuga ngo ku kijyanye n'icyo warumbajije cyo kuvuga ngo navugaho iki, barimo barushywa n'ubusa. Burya ukuri guca mu ziko ntabwo gushya, kuko nabo ngabo birengagiza nabo bazi ko bari kwirengagiza, ahubwo ni ukugira ngo batoneke bababaze abarokotse, babereke yuko ibyo bitabayeho. Niba mbabwira ngo nasigaye ndi umwe kandi nta muvandimwe wanjye wishwe n'urw'ikirago, yishwe muri jenoside, ubwo rero iyo hari umuntu ubihakanye kandi ngewe nyir'ubwite mpari, aba afite ikibazo mu mutwe, uwo nguwo yakongera akaba yanakora jenoside, kuko byose ni mu mutwe byahereye. Barabibaha, barabibyiga, barabinywa, bavuga yuko abantu batari abantu, abatutsi atari abantu, cyangwa se ari abantu ariko bavuye mu mahanga, babita inzoka, bagira gute. Rero umuntu ugifite ingengabitekerezo ya jenoside kugeza ubu ngubu ashobora no kukwica, ashobora kwica yabonye urwaho. Ariko ikiriho kandi dushima ni uko dufite leta iri maso kandi nayo irabigisha aho ngabo babifite. Ikindi navuga ku kijyanye n'abo ngabo bapfobya ni uko ubuhamya bwacu bugomba kugaragaza ukuri. Harimo abandika ibitabo, harimo abavuga ubuhamya nk'ubu ndi kubuvuga, harimo gahunda yo kwibuka, harimo imivugo. Rero ni urugamba narwo tugomba kurwana, tugaragariza ukuri n'ayo mahanga yirengagiza ibyabaye kandi yarareberaga. Nageze amahirwe aracyari umujene, ni ubwa mbere ubwo ngiye kubaza ikibazo ntari nateguye. Icyambere ariko noneho cyo nari nanateguye ariko kitari cyo ushaka kubaza, utekereza iki ku kintu kijyanye no gusaba imbabazi no kuzihabwa, kutazisaba, ikintu kijyanye n'imbabazi ku bacitse ku icumu, rimwe na rimwe basabwa kuziha n'abatazisabye kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, cyangwa se nabo bikiranira neza. Urakoze cyane. Nk'uko bivuze, gutanga imbabazi no kuzisaba ni ibintu bibiri byenda kujyana. Umuntu asaba imbabazi ni uko aba agifite ubumuntu muri we, akavuga ati nakoze iki ngiki mbabarira. Iyo asabye imbabazi burya ashobora gutera umutima wo kumubabarira. Icyo ni kimwe. Kabiri, ashobora kuba afite ubumuntu ariko afite ipfunwe ryo gusaba imbabazi, akavuga ati ninsaba imbabazi
bene wacu ndaba mbashyizemo, abatazisabye ndaba mbahimukiye, bazabona yuko ngewe ndi ikigwari akabireka. Ariko mu by'ukuri gutanga imbabazi zitangwa n'uwahemukiwe kandi zituruka muri we. Zitangwa n'uwahemukiwe, n'uwiciwe. Ni ukuvuga ngo rero we yagiye akinira akibaza akumva aho agomba kuzitanga, ni uburenganzira kandi ni ibintu byiza, ibintu byiza. Ariko by'akarusho uwishe wakoze jenoside bagakwiye gusaba imbabazi, kuko barahemutse, bababajije bagenzi babo bavuga ururimi rumwe, ndetse harimo n'abo bakoranaga ibikorwa bigiye bitandukanye. Rero kuba umuntu wakoze jenoside yagakwiye kumva ko ari ikimwaro agasaba imbabazi. Ni ikimwaro, kuko gukora jenoside wica umuntu muvuga ururimi rumwe, buriya jenoside yacu itandukanye n'izindi jenoside tuzi twize mu mateka zabayeho z'Abayahudi n'izindi. Ku giti cyawe hari umuntu wari waza ko hari abicwaga ureba ntabwo baturukaga muri Kongo ngo baze kwica abasesero, hari abantu bari baza gusaba imbabazi ku giti cyawe uvuga ati? Urakoze cyane. Nk'uko nabikubwiye uburyo ababyeyi banjye bishwemo, ntabwo nabeshya ngo bishwe n'uyu, gusa nzi ko bishwe n'interahamwe. Nk'uko nabikubwiye muri Bisesero abantu bishe benshi bavuye imihanda igiye itandukanye. Mwishwe n'igihugu cyose, bishwe n'igihugu cyose cyicaga abantu, Abanyagisenyi, Abanyacyangugu. Nkanjye mbeshye navuga ngo nzi umuntu wishe mama cyangwa nzi umuntu wishe data, ariko ababishe ni interahamwe. Njye rero ku giti cyanjye ndamutse mubonye, bitewe n'uko twaganiriye, bitewe n'uko namubonye, bitewe nawe cyangwa bitewe nanjye ku giti cyanjye, namubabarira, ariko ntawe nzi. Hari abantu ujya kumva uti ngewe umuryango w'uyu mugore tubana n'injye wishe, ariko twarihuje mu rwego rwo kubabarirana, twarihuje, uyu munsi turabanye kandi ari njye wishe umuryango wabo. Urwo rugendo wumva warugeraho? Urwo rugendo ngiye mbona ari rwiza, ni urugendo rwiza. Nk'umubyeyi wishe, nk'umugabo wishe mama wawe, igitero yaguyemo, umwana we mushobora gukundana? Twakundana. Buriya niba uje kubana, hari abakoze jenoside kandi hari n'abana bavukaho. Umwana burya ni umwere, umwana ni umwere, ntabwo ari we wayikoze, kandi n'abayikoze nabo turabana. Binanganishije ku kindi narigiye kubaza, uyu munsi ugiye muri relationship y'urukundo ukabona bisanzwe, umukobwa w'umutukazi mushobora kubana mukabyara, cyane ko na mbere ya jenoside abatutsi bari barashatse abahutukazi, hari n'abahutukazi bari barashatswe n'abatutsi, nubwo byageze hagati bakazajya babica, batabasaba bacu bakabica abandi bakabica. Wowe uhagaze muri posiyo? Urakoze, uvuze ngo ikintu kijyanye n'urukundo. Uru rukundo nta muntu urugura, ntawe ugura urukundo. Ngira ngo ujye wumva n'indirimbo za ba Munyanshoza bavuga ngo bo basanze urukundo rutagurwa. Urukundo ni ikintu gihambaye, ni amarangamutima y'umuntu, kandi burya amarangamutima y'umuntu agomba kubahwa. Uwo muntu twahuye akampa urukundo, uwo ari we wese, tukaba dukundanye ari umunyarwanda, nkaba narasetinze yuko nzarongora umunyarwandakazi, ubwo urumva mbaye narasetinze ngo nzarongora umunyamahanga, ubwo ni ibindi bindi. Ariko nta muntu ugura urukundo, nta muntu ukumira urukundo. Nicyo dushoreje. Murakoze cyane. Bwana Shema Emmanuel, wari umutumirwa w'umunsi, wakoze kwitabira ubutumire bwacu, kandi tuzakomeza ko kwifashisha mu bihe bitandukanye, kuyeho n'igihe igihugu kiba kirimo cyo kwibuka, ariko hagati aho mu Bisesero bibuka ryari, kugira ngo n'abakurikiye ikiganiro bazabajene. Murakoze cyane.
Mu bisesero twibuka ku itariki 27 z'ukwa gatandatu, kubera iki? ariko tukarara ijoro ryo kwibuka 26, indi mihango ikaba kuri 27 z'ukwa gatandatu. Impamvu nibwo abafaransa baje hariya, niyo tariki abafaransa baziyeho, niyo tariki bahisemo kugira ngo icyo kintu nacyo kibe ikimenyetso cy'uko abafaransa badutereranye. Niyo mpamvu bahisemo iyo tariki. Muratumiwe. Corona igenje gakeya bikarangira, twarara ijoro ryo kwibuka ku Kiriyo mu gitondo 27 z'ukwa gatandatu, tugakomeza imihango yo gushyingura imibiri yabonetse, yo kwibuka y'ibiganiro. Imbere ya kamera ya Jaras Official ku bufatanye n'abategura kwibuka mu Bisesero, ibiganiro nibigenda neza, reka twemerere abasesero batari mu gihugu imbere n'abari mu gihugu imbere batazabasha kujyayo, abavuye mu Rwanda kera bakerekeza ku migabane itandukanye. Uko igikorwa kizagenda cyo kwibuka bishobora kuzacaho live mu kintu cyitwa live streaming. Ntabwo reka tuvuge ngo uko biri kose bishobora kuzabaho, nibitaba live streaming muzabona uko igikorwa cyagenze, hanyuma ariko natwe twemeye kuzabajeninga nitubona ubutumire bwanyu. Murakoze cyane. Bwana Emmanuel Shema, wakoze kwitabira. Namwe mwakoze ku butumire bwanyu ngo ngaragaze amateka muri genocide, kuko ni ibintu byacu. Reka tuvuge ngo umuryango wa Jaras Official nanjye bwite twifatanyije, dukomeje kwifatikanya n'abanyarwanda, dukomeje kwifatikanya n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, by'umwihariko abayirokotse muri iki gihe u Rwanda rurimo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Twizere ko aho muri mukomeje kudadira no gushikama, kandi tugakomeza kwibuka, ariko kandi tuniyubaka mu nyungu z'umuntu ku giti cye, kuko kwiyubaka ni iterambere umuntu agira kugira ngo afashe sosiyete. Imana ibarinde mwese. Ngewe nitwa Jean Paul Nkundineza. Murakoze.